Twavuganye nzagusohokana. Reba ariko, mbega ukuntu uri gukimbagira we! Rero ya iyi misozi kuzamuka. Ntabwo ari Kuzamuka. imisozi. Ah, icyaka cyari cyishe umuntu. Icyaka cyose se? Ah, icyaka we. Yewe data we, none se ushaka iki? Se, wenda harimo akarikeri byafashe. Seriveri, banguka. Hari iki? Hari iki? Hari icyanga? Hari icyayi, hari ubushera, hari ikigage, hari za narikeri nazo zirahari. Tubazanire iki? Zana icyayi. Zana icyayi, icyayi, icyayi. Izuba riri kuva, icyayi. Buriya icyayi hari impamvu tugikunda. Icyayi koko. Icyayi gituma uruhu rworoha, gituma dutekereza neza. Murakoze. Icyayi koko. Turyohe. Kimeze neza se? Neza, nakunze. Rero njyewe icyayi ndagikunda cyane, ndagikunda wala. Ariko rero nawe buri uzagikunda. Ese ibyo nkunda si ibyo ukunda? Wenda nzagikunda, ariko Gusa uri mwiza, nabonye ukwiye icyayi kubera uri mwiza. Seriveri, alo, alo. Ufite iki? Hari amacupa maremare, za rikeri, mbese urebye hari n'ikigage, byose birahari mbese urebye. Aba bari gufata iki? Aba ngaba mbese ni icyayi bari gufata. Mwese kutari kureba wakimaze se baza kukibaza. Hari icyayi sinzi. Zuri aho zari kirashyushye. Ya, ntacyo ndi kunywa. Hari ahantu nari nasohokeye. Ariko nawe mwese icyayi hari icyo bitwaye? Ntacyo Ya mazu turi kubaka mu mujyi wa Kigali cyangwa niba byarabananiye. Rero nawe turareba. Eh? Sinuri kureba se? Ndi kuhareba. Yego. Cyangwa umbwire nizanire undi njenyeri niba wowe utari kubishobora, uri kumva abakozi bari kumbwira. Nta kibazo. Akantu. Iriya mishinga yo kubana, iriya mishinga yo kubana. Kubana se, kubana kubera iki byihutisha? Kubana ntabwo ari Biragize se. ngombwa. Biragize cyashize. Oya, karibu, nta kibazo. Ariko uri kureba iki? Uri kureba iki? Ntacyo. Seriveri ko yatinze? Akundi. Ariko rero ariko uvugisha ukuri. Umva, ushaka iki? Abandi bari kugura rikeri, wowe n'icyayi. Ukina n'amafaranga. Umujyana. Wowe N'amafaranga. oya, bari kugura. Bosi, bosi, bari ariko se wenda mujyane ariko utambwe. Bari kugura rikeri, wowe ukagura icyayi. Mujyane ariko Hari ahantu ndi utambwe. kubaka ama etaje. Si ubimore, si ubimore. Oya, nawe yabatumije akantu ariko kagaragara uba wisuzuguje. Urakina n'amafaranga sha, aya marinete ubundi. Mbisa none, mbisa ariko nigende, mbisa nitahe, mbisa mujyane, mujyane ariko noneho nawe reka nkubwire sha, urya ngesha ngo muri abakire hano. Urakina n'amafaranga.